Baririmba reggae byo baracyari bakeya. Ese nta mpungenge mufite? Murumva koko ino njyana abantu bazayikurikira cyane, dore ko Abanyarwanda nimba ari ukutayimenyera, nimba ari ukutayumvishwa, mwe muraza gukora iki kugira ngo ino njyana mwongere muyizamure, muyishyire hejuru? Yeah, hari ikintu wavuze ngo ntabwo babyumva, mais sinzi nimba ni ukuri, kuko na n'ubundi reggae barayumva. Kandi urabizi, urabibona na le 11 mai, ubona ukuntu abantu bashushe bashaka reggae. So reggae barayumva, new music nka zindi zose zibaho. Just reggae ikintu kiri special ni message. Yeah, ni message iri nzima kandi ifasha abantu, abaturage. Voilà, iyo niyo reggae really. Okay, mwatuzana indirimbo nshyashya, mwatubwira uko yitwa, mukanatubwira n'impamvu mwayiririmbye. So njyewe nakubwira ko indirimbo yitwa Vampire. So Ras Bambo.